numvaga ijambo isugi ariko sinarinzi isugi ngo biva kuki narabyumvaga isugi nyine ngo igihugu ngo cyasugiye afite imyaka 15 y'amavuko nibwo wari mwarimu wigishaga uyu mwanga ava amasomo y'inyongera azwi nka coaching cyangwa se cours de soirée yamusambanyije na muteri nda binyuze mu kumushuka ko kuba kiri isugi kuri iyo myaka ari kirazira imyaka 15 ntago nari nsobanukiwe bya n'imyororokere rero we yambwiye ko iyo umuntu arengeje imyaka nk'iyo nari mfite akiri isugi bimubera ikibazo yagiye gushaka Isugi ubusanzwe n'umukobwa utarakora imibonano mpuzabitsina na rimwe ndetse mu muco nyarwanda bifatwa nk'ishema gushaka umugabo ukiri isugi nyamara ngo uyu mwarimu yakomeje kwigisha uyu mwangavu ububi bwo gushaka akiri isugi ndetse ko kumukiza ubwo busugi ari impuhwe azaba amugiriye twafunze iby'umweru bitatu ndakeka umunsi atabimbwiye ni nk'umunsi wa mbere tugihura kuri we yananyerekaga ko no kubikora ari ubufasha azaba nkoreye yari yanabyanze uyu mwangavu wo mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba avuga ko kutagira uwabaza byatewe n'uko umubyeyi we batari kugirana icyo kiganiro kandi na mukuru akaba yaramutinyaga cyane nashatse kwibwira mamanye cyane kuko rewe nisanzuragaho ariko nyine nagize iso ningira n'ubwoba kuko ntago yigeze abimbwiraho n'umunsi umwe ingaruka zo kutagira amakuru ahagije ku buzima bw'imyororokere zakurikiranye uyu mwangavu na nyuma yo gusama ubwo yasubiraga ku ishuri yabuze imihango ariko bagenzi be bamubwira ko ari ibintu bisanzwe bibaho cyane cyane iyo wahinduye ahantu cyangwa se miriye ibyatumye amara amezi arindwi ataramenya ko yasamye bigeze mu mezi arindwi nibwo byagaragaye ko narembye cyane njyanwa kwa muganga kigo animatrice wanje niwe wanjyanye icyo gihe barampima bambwira ko ntwite ahita mfata araza nyina arankyura mu rugo bansaba gusubira ku ishuri nkasoza niba ntibagiwe twatashye ku itariki 6/11 nza ababyeyi biteguye ko bagiye gupimisha biriya byose nyina bakora ababyeyi nese mbyara 2028 ntaripimisha na rimwe inzobere mu buzima bw'imyororokere Dr Anicet Nzabonimpa avuga ko ubundi muri iki gihe cy'ubwangavu n'ubugimbi abana bakabaye bahabwa amakuru ya nyayo ku mihindagurikire y'umubiri wabo kigero cy'imyaka hagati ya 10 na 20 nicyo gihe nyacyo ubundi cyo kubaha amakuru nyayo cyane cyane ajyanye n'impinduka zigenda zigaragara ku mibiri yabo barageze mu kigero naho bashobora kuba batera cyangwa batwarinda akomeza avuga ko uruhare rw'ababyeyi muri ibyo biganiro ari ngombwa kandi ko badakeneye imfashanyigisho zihanitse umubyeyi agomba kuganiriza umwana kugira ngo yubake cya cyizere kugira ngo umwana namwisange abe amubwira ibintu byose buriya nemera ko umubyeyi nta n'indi mfashanyigisho y'umwihariko akeneye kuko ubuzima yanyuzemo n'abari muri cya kigero cy'ubugimbi n'ubwangavu niyo mfashanyigisho ya mbere kugezwaho inyigisho n'ibikorwa by'ubuvuzi mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere n'uburenganzira buteganywa n'itegeko ryerekeye ubuzima bw'imyororokere y'abantu mu Rwanda inzego zishinzwe ubuzima mu Rwanda n'abafatanya ibikorwa babo bashyizeho imfashanyigisho zoroshye gukoresha aho uhamagara kuri nimero ya telefone 845 cyangwa ugakanda akanyenyeri 845 urwego ugakoresha ubutumwa bugufi ubundi ukabona amakuru yizewe ku buzima bw'imyororokere Inosa Habumugisha Radio Salusi i Kigali